Kinyarwanda ubundi ni iyihe? Burasirazuba. Icyongereza. In English. Sun. Sun. Sun province. Sun province. Y'akazuba. Ni iburasirazuba. Enda, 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 enda sha. Buriya kira. Uriya ni umuhanga cyane. Ariko ushobora Iburasirazuba mu Cyongereza ngo ni sun. Ubwo ni sun province. None se? Fabri, uzi ko mu gutera bosanse mu kizamini waba uwa mbere? Waba uwa mbere. Ni Eastern province, subiramo twumve. Aha. Ntabwo yabyumviye. Tugira four province. Northern province, subiramo. Ukeka Northern ari iya hehe ubwo? Ariya Kongo. Ari iya Kongo. Oya. Harya buri burasirazuba nibwo turimo. Ubwo se bubangikanye n'iyihe ntara? N'uburengerazuba. Aha, n'uburengerazuba. Ngaha mbwira uburengerazuba mu Cyongereza none. Arigenje, mva ko iburasirazuba ari sun. It is moon. Moon. Ah, it is the opposite. Opposite. Yeah, Fabri. Sun is the moon. Ya Fabri, Fabri, ujye ubesha abantu, izuba riva pe ku manywa y'ihangu. Reka mbivuge. It is cloud. Cloud, cloud ni iki? Cloud. Ibicu. None It is cloud. Ha, ndabyemera. Ah, ibyo uvuga nibyo, uri n'umuhanga. Cloud ni ibicu. None se Fabri? Nyine ubwo nyine rirengera. Ahubwo njye ubwo ndumva bya Rirengera mu bicu. Ndumva arumva. Uba kure ari kubwira. Fabri, njye ndumva byaba ari sunset province. Sunset, izuba rirarenze, sibyo? Oya. Nibyo. Arimo avuga ngo ubwo nyine rirengera mu bicu. Yego nyine ni cloud. Burya ngiye baranariza ngo ni sun, ngo ni cloud. Ahubwo njye numva ryaba ari hamwe kubera ko byari sun province, handi ni sunset. Hajya wiga mu wa kangahe, Fabri? Gatatu. Mu wa gatatu. Ah sha, nkurikije Umuhanga. Nkurikije ibintu, ibisubizo usubiza, Fabri, uzi ko nugera mu wa kane ujya uba uwa mbere pe. Cyane. Ubu kangahe se, Fabri? Ubu munsi wakoze ikizamini? Mwakoze icyayi. Kinyarwanda cyo gusa. Kinyarwanda. Wasomye neza 100%? Nayabonye ya. Wayabonye, wamwujuje, bamubwiye ngo ubu ikindi ni iki wakongeraho nyuma yo kugusomera ino nkuru? Nta. Wasomye inkuru yitwa ngo iki? Ngo twirinde malariya. Twirinde malariya. Twirinde malariya. Ubu uzi kuyirinda, Fabri? Genda yirinde. Bayirinda gute malariya? Gute? Njya muri supanete kugira ngo yipfuke. None se? Ikindi? Fabri, Ikindi? Tubwira ikindi kintu. Ikindi cyagufasha kwirinda malariya, cyangwa se n'ubuhe bundi buryo twarwanyamo malariya? Aha ujyama muri supanete. Ni ukwiyorosa amashuka. Nsubiramo ako kantu, ngo ni ukwiyorosa iki? Amashuka menshi, ukanaryama kare. Ibigo se nako karimo? Oya, kuryama kare ntabwo. Nabiri. Kandi se harya wa mubu ngo utera malariya Witwa ngo ngo iki? Ni uw'ingabo, ni uw'ingore? Ni uw'iki? Ni uw'ingabo. Ni uw'iki? Ni umubu utera malariya ngo ni uw'iki? Fabri, kandi inkuru yagutsinze ruguru. Witwa Kubeshya. ngo iki? Witwa Worm. Witwa worms. Umubu witwa worms. Aha utangiye kugira. Ushaka kuvuga inzoka, kandi wowe ushaka kuvuga Umubu muri nuza. Bawita anophèle, bawita ngo mosquito, bawita Umubu w'ingore. Ah, mosquito. Aha noneho utera malariya wo noneho bagahita nibyo. Muri rusange. Muri Rusange. Imibu yose yitwa mosquito. Utera malariya witwa ngo iki? Aba ari uw'ingore. Reka nkukosore ako kantu, ntabwo ari ingabo. Umubu w'ingore Ariko witwa koro ngo iki? Korode we. Anophèle. Subiramo, urabyibutse? Witwa ngo iki? Anophèle. Umubu w'ingore ngo witwa ngo iki? Anophèle. Aha harya ngo utera ngo utera malariya. Ako uriya mubu w'ingore utera malariya ni wanatera na sida. Adasobanurira. Buriya iyo urumye umuntu ufite sida, wowe ukaza ukakuruma, ntabwo warwara sida? Eh? Uzadukorere ubushakashatsi bwimbitse urebe. Uzambwire. Tubwire. Ndetse ko utayirwaye. Ese sida. Ubwo Fabri, nimugoroba, kubera ibi bigenda nimugoroba, tujye twirinda kwicara. Iyo umurebye uhita umumenya. Iyo.